bivuze ngo kuri Rayon Sport ikintu baranjije nk'ubu ngo Rayon Sport mu rugendo rwo kugura umu nk'ubagura muhire kefe Mohamed Wade ntabyo yarase nta nuruhare yigeze abigiramo nta no amutegeze kumukinisha nta no amutegeze kumukinisha yamunaza imyitozo Rayon Sport mu bigano na Miss Cedric Cedric ari mu Rwanda ariko Cedric ari mu bigano na Rayon Sport byo kugira ngo abe yasimbura Ujera reka tuzi ibyo bintu bya Cedric ubitubwire turebe Cedric se mu barabo ko amaze iminsi akora ya mafaranga yahava kaza muri reyo amaze iminsi naho so ibyo biganiro bya Rayon Sport na Cedric Amisi kuba yagaruka biteye bite no musore yakuriye muri Prince Louis avamo ajya muri Rayon Sport 2011 2014 nibwo aheruka muri reyo iyi championnat ageza abakinnyi 2014 abakinnyi beza championnat ageze muri championnat imyaka 10 cyane cyane imyaka 10 ishize Rayon Sport twarashitse kwamije championnat twavuga Didier Gomez da Rosa igiye 2014 Rayon Sport yishyurwa 2000 na Leopard Dorizi haramye atwariye umupira kuri Jongere gutya cinga abantu kuri Jongere aho iriya match niho yakoze umupira afite impungenge mvuga ngo ese Cedric w'icyo gihe niwe none nubwo championnat yoroshye oya ntiyaba ari wa none kuko championnat iroroshye cyane ko nabonye n'umuntu hamba atari yahamagara kandi match yarakinye match ya Cameroon ite match ya Cameroon yarakinye yabanje mu Cameroon yarakinye neza cyane nibyo nibutse ubuta eh match ya Cameroon yarakinye yabanjemo cyane 11 ndumva yarabanjemo Cedric yamise yaje yabanje ahubwo niyo atakinye sinzi atari yabuze ntabwo yari yaje ntabwo yari yaje kuri match ya nani yarayafunditse match ya nani yangira yabanje yakoroganye na ICN na ndayire na Saidon Dibazonkise bose ntabwo bigeze basa ntabwo bigeze basa yabanje ni mubyibuka so ava muri Rayon Sport 2014 2014 17 ajya muri iyo bita Chibuto aho yabuze ni match za gicuti ajya muri Chibuto baje gukina mu barabu yego yego rero ko bakina kamino sko ni nyuma y'ikiza gicuti ava Chibuto ajya muyo bita Union da Medeira muri Portugal abantu barabyibuka mu kicuro cya kabiri ahita avamo ajya muyo bita Al Town ayivamo 2022 yerekeza muyo bita Al Qadisiya iyi Al Qadisiya rero bararangizanyije Cedric buri ari mu Rwanda amaze igihe afite inyubako ina mu Rwanda amaze igihe Cedric bari bavuganye na Rayon Sport mbere bamuproposa kuba yaza gufatikanya nabo ariko arabwira ati ngiyewe ndabakinira buraka ariko mujye mu mpemba amafaranga menshi Rayon Sport yamubwira ati ntibishoboka nyirawo mavuga n'ibintu bya Kevin nabyo byabanje gutinda buraka Kevin nawe yabanje kugorana cyane nawe akeneye gukina buraka akanahembwa menshi cyane nyuma za kugeraho muhire Kevin ashyira baro hasi mvako bishoboka Cedric rero amakuru hari kubera ko Rayon Sport ishobora kwemerika rekura ugera kubera ko iriya kipe bakinye na Rayon Sport Bengazi yavuye ngo ku 170 igeze kuri 80 ariko Rayon Sport yifuza ko bagera ku 100 bakaba noneho bahita babona amafaranga yo kuba baha Cedric afatika kugira ngo Cedric abasigire byibura umwaka umwe hanyuma simburane n'umuntu bita Joachim Ojera so ibiganiro biracyari mu Rayon Sport imira balance umupira wo muri Libya ikongerekana reba ese ni Cedric ese Cedric tutamuzanye twazana nde Cedric ku byangombwa byiwe handitse imyaka 33 ubwo bivuze ngo afite nka 36 37 gutyo nta wamenye cyane ko no mu kinyo mukongomani burasu no murundi ariko no mwana avukiye Kongo nyine ukinira barundi so Cedric nta uzi ngo hagaze gutekerekeje ubundi muri equipe y'igihugu wenda abantu barebye match cya kabiri mwarimo nagikomojeho ni baruvumba zagakina kandi ubona imbaraga ari nkeya kaza gakina muri Kongo wabo zo bitabikoreka ku championnat birashoboka ko Cedric yazagakina nta wamenye ariko ibiganiro birarimbanyije kwinjiramo egari gusohoka kwa Ujera kutinjiramo egari kuguma ko umuntu bita Ujera aho niho ruzingiye kuri ya Miss Cedric Itima banabonetse bombi byaba byiza kuri Rayon Sport kuri Ujera banabonetse bombi bagakina baratinda abantu muri Rayon Sport yakina 11 Cedric gakina karindwi Kazungu Clever reka banabonetse ko Cedric mu myaka agezemo kumuhindura umwanya byamugora Kazungu Clever abantu muri Rayon Sport reka mbaho ubutumwa ari maracuma cumi iminsi umuntu witwa Ojera kipe ya Ruvumu na Cedric biraramuka bigeze na Karisa Rashid cyangwa Runi mama we biraramuka bigeze mu kwezi kwa mbere Rayon Sport itarakora mu nzira bya transfer y'umuntu witwa Ojera ayo nakandagiye hari ikipe yo muri Macedonia yagiye mu muntu witwa Shafik Kagimo iri kwipima iri kwipima kandi we yayibwiye ko anije ashaka kubasinyira pre-contract mu kwezi kwa mbere kazagendera ubuntu uko mbere mezi 6 yemerewe kuvugana n'indi kipe icyo ntashyigikira rero no kwemera ko Ojera agendera ubuntu
iyo kipe yabihombye cyane iyo kipe yagiranye ibiganiro nawe utanizeye kuzatwara igikombe cya champion inategereje ko ashobora kuzabasinyira pre contract mu kwezi kwa mbere akazagendera ubuntu arabyemerewe muri sama amafaranga yose akayarya wenyine aho ruzingi ibi bintu bya transfer ye babikora n'ubwenge bwinshi n'ubushishoze aho ruzingi ne kuri pourcentage wa siri kuri pourcentage yo bakimojera akubwira ngo ni 50-50 panga pangua niba ari 80 ura ni 40 nanye mfate 40 ukubari ama usikubari naho nge ndyabye bigiranire ku mukinyi afata icyemezo nako avuga ati ngende biragenda gutya Lyon Sport kamwe ati we shaka uburyo ugabanya twe dufate 70 ufate 30 oje natereka reka ibyo ntibirimo na 40 niyo mwayima ntibishoboka akeneye kumva nge nkeneye 50-50 Igora bizuko ari umwaka. Kuko nubundi oje arabizi ko ari umwaka umwita Imana bizarangira nubundi. Ndagutegereza. Arawutegereza birangira ngenda gendera ubuntu ntese nkabirekanzura bukiye. Nkabiryamba pinyine Paris Saint-Germain. Eh. Aho rero ni uzingiye. Ndagutegereza nubundi umwaka umwe nagusinyiye. Ihurizo Lyon Sport, ihurizo Lyon Sport ifite ni. Iyo kipe yagiye mu Shafika gimo bari bazanya hano muri match ya Yura. Inganya na Lyon Sport kimwe kuri kimwe. Yagiye yo. Undi mukinyi bashaka ni oje. Uzi ikibazo gihari cy'indite. Ah, Uganda bagira abakinyi bakomeye. Dore kibazo kindi kinakomeye nk'ubu Lyon Sport barimo gutekereza gushaka umwataka ari ku mwataka turamushaka turamukura he muri aka karere Burundi nta mwataka uriyo ibugande nta mwataka uriyo umwataka uri urenze nti wamukosha kipe ya Shafika Gemu yitwa FK Robotnik se muri Macedonia FK Robotnik niyo gihe FK Robotnik Macedonia rugu. Urumva ikibazo gihari gikomeye. Lyon Sport iri muri gahunda yo kuvuga ngo turashaka umwataka nicyo kintu turwaye cyambere. Nta mwataka ukomeye babona mukwezi kuvuga ngo umwataka itima kumubona birava. Nuvuga ngo rero niba ure kuyihugira ukaba nta umwataka ubonye uzagerero ryari. Ndagamba urugero rworoshye. Uzu umwataka nawe nawe kumubona ko byagorana. Ndagamba urugero rwa Medikagere. Ntabwo akina muri Singida. Amubenche. Ni numbenche. Ariko nawe byasaba ibiganiro kugira ngo mubone mu kwa mbere bazemera soze umuvugane mu kwezi kwa gatandatu nta ndashaka kwereka rero ngo nta mwataka wabona ubu ngubu udafite amasezerano wa mukurahisa keretse wa nduvuga ngo yabonye iri kipe kandi n'umuntu ugiye kumuguha aguca amafaranga y'umurenge kuko nawe kugira ngo abone umusimbura we biraza kumugora siyo mpamvu na polisi yagusaba biragusaba gushora amafaranga niyo mpamvu na Singida yavuga iti ntacyo naguma simbura kuko ababanza bane bagira ikibazo tuzakinisha nde Siyo mavona polisi atarutse kuri Elvis Rupia kugira ngo hari ikindi ubu ngubu umwataka ni imari Rupia yarahenze Singida isimuguru ubu ni imari tabaho Mubu itimana bakubwiye ngo nkayitimana Rupia dasubira mu gutsinda Singida kudushakira umwataka wabona umwataka itima Natungwe no kubona Rupia yarangiye cyo bishakiye igisubizo kuri Cavani birakomeye cyane birakomeye hano hanze ibintu bibaho bijyarangiye Pierre yifatiye Mbaoma ariko uretse gapingane burareyo ntiyavugana na Kiyovu kuri Cavani bitego bye bitatu arimo kutwereka ko ameze neza Cavani eri matador kugura amasezerano nayo nibyashoboka yakina na Arsenal yabiki mwereka na Arsenal sano ndwe yore Cavani neza ubushize Arsenal yatsinze binga yanta biri ni Cavani ariko amaze kugeza ibitego bine yatsinze 9 umwaka ushize acho akora yatsinze 9 none se Cavani ari bwabitsinze yatsinda nyine nka kandi we none ni team player numukinyi ukina ararata cyane ariko mu harato wageze yaravuze ku isi gembona rwose kazo niyo mpamva amakipe asigakinisha impande umbwiye nguzanye Elvis Rupia cyangwa se undi mwataka hatari Rupia arahenze akaza uri akipe hano ngura Rupia ukamugereza ya Peri yonyine wanze se nuzanye mugunga ni shakisha kagere rero oya nuko amakipe mu rwanda nuko tuvuga imyaka kagera rushaho bose aho hondeka nuko amakipe akenye Dore nega muri wakaje muri Simba wagiye muri wakaje muri Simba kayisaba Simba ifite abataka batatu ifite Boko ifite Baleke Baleke ikagira no bita Pili Moses fwi saba mu umwe ejo Simba basabye yabo ingo bako bakoresha ikigano n'itangaza makuru kuvuga ko Fili atagurishwa hari hadutse wa yuko yanga amaze kuvugana na Fili Fili arimo gusoza Yaba ingongo ko umuvugizi avuga ngo Fira afite amasezerano na Simba ngiki kibazo rero nta mwataka wa Simba wabona n'ese boko yabona aritabaho kandi yice boko arabira Simba ngo niyo utanye ni yagirwa n'umwere gihugu byakomeye abuza umwataka boko aravuga ngo niyo utanye ni munde kure nigende kandi ubwo ibyo byose mu bindi birimo biravugwa nikora nashyira ifoto maze kumuha yego andi makuru akavuga ko
ikipe ya Lyon Sport turi mubivugwa ikipe ya Lyon Sport ifite n'ikindi gitekerezo kivuga ngo igihe cyose twaba tugurishije Ogera hari hari umuwe ngweruka hano igihe Vitoria kinaga n'ikipe ya Lyon Sport witwa nimbona bamwita Jesse Jorda Kessi Jorda Kessa Kessi keri yambaye karindwa bareyo bamuhandiye bamuhamagara bamuhaye amafaranga menshi Jesse Jorda wabaciye uzamafaranga bari kwicariyo kumisatsi myinshi uzumupira myinshi kumisatsi amagura meze ngo yari yambaye nimero kare ukomeruka urundi barambiye amakuru aravuga ko mu bitekerezo byabo bakunda Lyon Sport ngo uzamafaranga bari kubaca mu bitekerezo ariko ni umutungo nawe bafite hariye nabo ni umutungo bafite Niboro niwe mukiri Vitoro bafite riryamye kazungu aka kanya ndakubwira ngo bafite ibitego bitandatu muri champion amaze gutsinda ibitego bitandatu mu matopu ahagaza ngahe imyaka ine ngahe president Vitoro yabwiye Lyon Sport ngo murampa $20 mwe mwivugane na Kessi afite contract yanyu kuko yasinye contract cyangwa muri Vitoro ejo bundi. Non è che si è morto. Ma c'è già un numero. Io non ho avuto nessuna cosa. No, non ho avuto nessuna cosa. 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 Non ho avuto uyu mwana baramufite muri doko yanjye imagine nyamirambo se sinayo abare baramukunza bamwe amafaranga yacenzereye yose abare baramugira ati tugwa amafaranga tuve muri ibi Fidel uyu ngo turamushaka ko atavanga ati uyu muntu navanga na waragenda enjoying ati dukize bayifunga ifaso niba yarayishije yacenzereye yose niyo kubera ukeshuka kazungu nimero 7 mu mugongo ahagaze $30 $30 zaho gusinka 40 nuha Vitoro Veni we yafataye gusaba nkanga imyaka 2 10